Nitwa Uwizeyimana Alphonsine. Uyu mwana arwaye indwara y'umutima, arabyimba agahera umwuka cyane, ntabashe kuba yarya, ntabashe kuba yakwicara, ntabashe kuba yaryama, karara yegamye ku nzu. Twabimenye mu kwezi kwa gatanu muri 2019. Uwizeyimana Alphonsine ni umubyeyi w'amahoro n'usura umwana w'imyaka 17 y'amavuko. Kuri ubu hagaritse amashuri ye kubera ikibazo cyo kuba hari igihe ajya agira ikibazo umutima we ukabyimba bikagira ingaruka ku bice bitandukanye by'umubiri. Akaba yabwiye BTN TV ko nyuma yo gusanga ibitaro byitiriwe umwami Faisal nta bushobozi bifite byo kuvura uyu mwana, byamubwiye ko agomba kujya kuvurizwa mu mahanga. Yabibwira ko nta bushobozi afite bikamwemerera kumuvuza, ariko wagasabwa ibindi byose nkenerwa bifite agaciro kasaga miliyoni enye z'amafaranga y'u Rwanda. Akaba ari wahera asaba bagira neza kubafasha kuko nta bushobozi bo bifitemo nk'umuryango. Nitwa Uwizeyimana Alphonsine. Hanyuma uyu mwana arwaye ate n'abantu? Uyu mwana arwaye indwara y'umutima, arabyimba agahera umwuka cyane, ntabashe kuba yarya, ntabashe kuba yakwicara, ntabashe kuba yaryama, karara yegamye ku nzu. Twabimenye mu kwezi kwa gatanu muri 2019. Hanyuma noneho tubwire, numaze kubimenya kumuvuza byagenze bite hano mu Rwanda? Tumaze kubimenya ntago ari jyewe wabimenye, byamenywe n'abaganga, yararembye. Abaganga birukoma banyohereje kumucisha mu cyuma Kacyiru, umutima nibo babibonye ko wabyembye. Ubwo rero igisubizo ngisubizayo, maze kugisubizayo banyohereza CHK. Kuri CHK bagoma bamukurikirana, hanyuma rero batubwira yuko uno mwana bo batashobora kumuvura, akeneye kuvurirwa hanze. Ubwo rero nibwo baduhaga transfer yo kujya Faisal baramusuzuma, basanga nabo batabasha kumushobora. Ariko uko kujya hanze akaba nta bushobozi dufite bwo kujya hanze, turabibatekerereza, tugira amahirwe baradufasha, batwemerera ko umwana bazamuvuza, natwe tukishakira iby'amatike n'amacumbi no kurya, bikaba byahagarara miliyoni enye. Akaba nta bushobozi dufite. N'umutware wanjye ni umurwayi w'umutima, akaba arwaye diyabete, mbega akaba nta kintu ashoboye gukora, nta kazi ashoboye gukora, ahora arembye. N'ubu ngubu Musanze yagiye gushaka imiti, bamwandikiye yaburaga, yagiye gushaka i Kigali. Hanyuma murifuza iki kugira ngo izo miliyoni zibe zaboneka? Ikintu bisaba abanyarwanda bashobora kuba ku mutima wo gufasha? Ikintu nifuzaga nk'umuntu ufite umutima w'impuhwe wo kuba yafasha uno mwana, yagira icyo yamufashisha, hanyuma akazabasha kuvurwa iriya ndwara agakira, agasubira mu ishuri, kuko yarigaga, yigaga mu wa mbere secondaire niho yari ageze. Uburwayi rero bwahise bumubuza kwiga, kuko ntago yashoboraga kwicara, yaricaraga umugongo ukamurya, akagira isereri, agahora yitura hasi buri gihe. Yitwa Uwamahoro Nusura, afite imyaka 17. Uwamahoro Nusura twasanze yicaye mu rugo mu gihe abandi bana bagiye ku ishuri, yabwiye BTN TV uko ajya yiyumva yagize iki kibazo, nawe akaba yunze mu ry'umubyeyi we, aho yagize ati uwagira ubushobozi n'umutima w'impuhwe yadufasha, nkareba ko nakongera kuba muzima ngasubira kwiga. Kwa Uwamahoro Nusura haba ndwaye umutima, umutima wambujije kujya mu ishuri, kwiga birananira, kwicara nakicara umugongo ukandya, nakicara umwanya munini mu nda hakandya, nkazunga isereri, simbashe kuba nakwiga. Hashiramo iminota 30 ngo bamize isereri, abandi bakiga, bye bikananira. Ntawe ndi kujya ku ishuri byananiye, niyo nzamutse urugendo rurerure mpita nanirwa, nkicara ugasanga ngeze ku ishuri ninze, ugasanga sinkomeje amasomo nk'abandi. Umutima urandya cyane, nkumva meze nk'umuntu ufite ubwoba, ukandya nkahera umwuka, simbashe kuvuga, simbashe kurya, no kwicara bikananira, no kuryama ku buryo nabura icyo nakora. Ndifuza kuba umuntu wese ufite umutima w'urukundo yamfasha, nkabasha kuvurwa, nanjye ngasubira mu ishuri, nkabasha kwiga.
Tuyizere Tade n'umuyobozi w'akarere ka Kamonyi ku murongo wa telefone avuga na BTN TV yavuze ko nubwo mu bushobozi bw'akarere haba nta bushobozi burimo ngo uyu mwana abe ikibazo cye cyakemurwa ariko bagomba kugira icyo bakora bafatanije n'abafatanye bikorwa kuko uyu ari umuturage wabo. Mu by'ukuri nk'uko bivuga ni ubuvugizi kandi twafatanya kuko kwivuza hanze birahenze cyane. Yenda n'amafaranga yo gufasha batishoboye mu karere ushobora no gusanga izo miliyoni enye zishobora gukavaringa akarere kose. Mugeraho biba bisaba nyine ko ahabwa ubufasha bwihariye, ntatekereza ko ku karere twabubona, ariko uburyo byanyuze mu itangazamakuru hari ubwo n'abantu b'impuhwe abafatanyabikorwa batandukanye bashobora kuvuga batari ku muntu twamugoboka, natwe umuturage wacu tuba tugomba kumureberera. Kugeza kuri ubu uyu muryango nubwo ubushobozi butaraboneka bagenda bashaka ibyangombwa buhoro buhoro kuko kugeza ubu bamaze kubona ibyangombwa by'inzira birimo pasiporo, aho ubushobozi nibuboneka uyu mwana azaherekezwa na Senkuru Nziza Idrissa uwashaka kubafasha akaba yacisha inkunga ye kuri nimero ya telefone 0785 93 682 88. Ibarushimwe bihoye Kikeve Christian, BTN TV, mu karere ka Kamonyi ho mu majyepfo y'u Rwanda. Tumaze kubimenya ntago ari gihe wabimenye byamenywe n'abaganga yararembye, abaganga birukoma banyohereje kumucisha mu cyuma Kacyiru, umutima nibo babibonye ko wabyembye. Ubwo rero igisubizo ngisubizayo, maze kugisubizayo banyohereza CHK. Kuri CHK bagoma bamukurikirana, hanyuma rero batubwira yuko uno mwana bo batashobora kumuvura akeneye kuvurirwa hanze. Ubwo rero nibwo baduhaga transferi yo kujya Faisali baramusuzuma, basanga nabo batabasha kumushobora, ariko uko kujya hanze akaba nta bushobozi dufite bwo kujya hanze. Turabibatekerereza, tugira amahirwe baradufasha batwemerera ko umwana bazamuvuza, natwe tukishakira iby'amatike n'amacumbi no kurya, bikaba byahagarara miliyoni enye. Akaba nta bushobozi dufite. N'umutware wanjye ni umurwayi w'umutima, akaba arwaye diyabete, mbega akaba nta kintu ashoboye gukora, nta kazi ashoboye gukora, ahora arembye. N'ubu ngubu Musanze yagiye gushaka imiti, bamwandikiye yaburaga. Ikintu nifuzaga nk'umuntu ufite umutima w'impuhwe wo kuba yafasha uno mwana, yagira icyo yamufashisha, hanyuma akazabasha kuvurwa iriya ndwara agakira agasubira mu ishuri, kuko yarigaga yigaga mu wa mbere secondaire niho yari ageze. Kuko ntabwo yashoboraga kwicara, yaricaraga umugongo ukamurya, akagira isereri, agahora yitura hasi buri gihe. Kwa Uwamahoro Nusura, nkaba ndwaye umutima. Umutima wambujije kujya mu ishuri, kwiga birananira, kwicara nakicara umugongo ukandya, nakicara umwanya munini mu nda hakandya, nkazunga isereri, simbashe kuba nakwiga. Hashiramo iminota 30 ngo banduze isereri, abandi bakiga, bye bikananira. Ntawe undi kujya ku ishuri byananiye. Niyo nzamutse urugendo rurerure mpita nanirwa nkicara, ugasanga ngeze ku ishuri ninze, ugasanga sinkomeje amasomo nk'abandi. Umutima urandya cyane, nkumva meze nk'umuntu ufite ubwoba, ukandya nkahera umwuka, simbashe kuvuga, simbashe kurya, no kwicara bikananira, no kuryama ku buryo ntabura icyo nakora. Ndifuza kuba umuntu wese ufite umutima w'urukundo yamfasha, nkabasha kuvurwa, nanjye ngasubira mu ishuri nkabasha kwiga.